Igitondo cyiza bene data, turabashuje kandi tubifurije igitondo cyiza, turazindutse kandi turagarutse, tuje muri ya ngingo, muri cya cyigisho cyacu ni mu ngingo iheruka tugezeho. Njya kumwe na mwene data jyewe nitwakugize Jean Pierre ko wahageze bwa mbere, ariko niba uhageze bwa mbere kora subscribe, kandi nuryoherwa n'ibi byigisho ubisharinge bene so cyangwa inshuti zawe, kandi unakore comment. Nabonaho na nomero kuri screen kuri WhatsApp, biremewe rwose kuzana ibitekerezo, biremewe kutuganiriza, biremewe kugira ibyo tubwira utwungura natwe tukungukira kuri wowe. Byose ni umugisha tubifuzaho kandi kubikora ntacyo bitwaye. Uwiteka abahire rero mu izina rya Yesu. Ndi kumwe na mwene data, reka makira abasuhuze maze dukomeze n'ingingo yacu y'uyu munsi. Nanjye ndabasuhuje, nitwa Aimable Nshimiyimana. Yego, Aimable Nshimiyimana amaze iminsi adufasha rwose. Umuhamagaro uheruka aricyo cyigisho turiho. Rero ndagira ngo tubanze tumusabe asenge, noneho namara gusenga dukomeze n'ingingo yacu y'uyu munsi. Data wa twese uri mu ijuru, Mana igira neza dukunda kandi twitaho, urakoze kubw'ijambo ryawe uduhaye muri aka kanya, tukaba tugiye kuriganiraho. Reka umwuka wera atuyobore, kandi ibyo tugiye kwigira ahantu tugira umumaro, ndetse binatwiteguza kugaruka kwawe kuri bugufi, ibyo dusabye mu izina rya Yesu. Amen. Urakoze cyane. Reka tumwakire adukomereze n'ingingo y'uyu munsi. Ndibutsa ko turi ku itariki 18 Kamena, cyangwa se ukwezi kwa gatandatu muri uyu mwaka wa 2026. Turi kuwa gatanu, turi ku cyigisho cya gatanu, niyo ngingo ya nyuma isoza iki cyigisho kitubwira ngo umuhamagaro uheruka. Reka rero tumwakire atwibutse ingingo y'ejo, maze ahita anadukomereza n'ingingo yacu y'uyu munsi. Urakoze cyane. Ingingo y'ejo yo kuwa kane ravuga ngo umuhamagaro uheruka. Twabonye uburyo Imana iduhamagarira gusohoka muri Babuloni. Yohana 18:4 twabonye ko Imana itubwira iti bwoko bwanjye nimusohokemo. Imutse rero tugiye kureba ingingo ya gatanu ivuga ngo mwitegure guhamagara. Muhamagara Imana duha kuba wumvira kugendera mu mucyo, noneho ndabo basigana inshingano yo guhamagarira abagenzi babo kuva mu bibi akagendera mu byiza. Iyo dusomye muri Yesaya 58 umurongo wa mbere, handitswe amagambo agira ati: Shira ejuru uvuge cyane we kugerura, rangurura ijwi ryawe nk'ikondera, ubwire ubwoko bwanjye ibicumuro byabwo, ubwire inzu ya Yakobo ibyaha byabo. Hano muri Yesaya hagaragaza neza uburyo dukwiriye kwitegura kurangura, guhamagarira abandi kuva mu byaha bahagarikira Imana. Ngiki ni gikomeye cyane Imana duhamagarira, kandi iki kintu ni nacyo gice cya 18 cy'ibyahishuwe kiduhamagarira gukora. Urakoze cyane. Komeza n'iyi ngingo y'uyu munsi, ni karibu. Rero ahangaha ingingo ivuga ngo witegure guhamagara, nicyo kintu gikomeye cyane twabonyemo cyo muri Yesaya 58 umurongo wa 1 tumaze kuyivugaho. Kandi Uwiteka Imana dushoboze gusohoza inshingano yo guhamagarira abandi kugendera mu nzira y'ubutungane, inzira yo gukiranuka, kandi Uwiteka Imana azatwongerera imbaraga. Icyo cya 10 cy'ibyahishuwe rero kigaragaza akamaro ko kubwiriza abantu ukuri mu magambo aranguruye, ariko ubwiriza akavuga ashize amanga kandi afite imbaraga. Hagiye aba guca hirya no hino cyane mu murimo wo kwamaza ubutumwa bwa marayika wa gatatu. Ariko ubu iki ni igihe cyo guhamagarira abantu kwita ku butumwa bwa marayika wa gatatu. Nubwo wa mbere burakenewe, nubwo wa kabiri burakenewe, ariko cyane cyane tugashishikariza abantu kwita cyane by'umwihariko ku butumwa bwa marayika wa gatatu, ndetse byaba na ngombwa tukabusubiramo, tukongera tukabusubiramo uko bwije no kubukeye. Yego rwose. Cyakoze biraza kurushaho gusobanuka ku ngingo yo hasi, wenda wayidukomereza tukarushaho kumva neza icyo Imana yifuza cyatumye yohereza marayika wundi. Hano niyo yingingo tukiriho n'ubundi, nta indi yo hasi hari, ahubwo hano hagaragaza neza uburyo twebwe dukwiriye gushyira imbaraga mu kwamaza ubutumwa bwa marayika wa gatatu, tukamera nk'aho ari twebwe bahagarariye marayika wundi twabonye mu byahishuwe 17 no mu byahishuwe 18. Tukabizirikana cyane, kuko twabonye ko marayika wundi mu gihe yumva ijwi rye mu rya marayika wa gatatu, umucyo urushaho gusobanuka. No kwanga ubwo twaramenye umucyo,
noneho bikarushaho kumvikana mu yindi shusho kugira ngo tuwugenderemo. Ndumva ari ibingibi ino ngingo yo kuwa gatanu yavugaga ivuga ngo mwitegure guhamagara, kandi Uwiteka Imana dushoboze kugira imbaraga n'umwete byo kurangurura ijwi rya marayika wa gatatu, tubugeza ubwo butumwa bwe tubugeza ku bandi batuzengurutse. yego. Aha ngaha harimo amagambo akomeye cyane, aha hagati muri iyi suri ya mbere atubwira ngo hanyuma y'umucyo ukomeye kandi usobanutse wa marayika wundi wamanutse ava mu ijuru afite imbaraga nyinshi, wari kuzuza isi ubwiza bwe. Maze imyaka myinshi kandi abahagaze mu buhumyi no kuba inzitizi mu iterambere ry'ubutumwa Imana yashakaga ko buva mu nama y'Iminneapolis bumaze nk'ibimeze nk'itanura ryaka, agomba gucisha bugufi imitima yabo imbere y'Imana no kubona no gusobanukirwa uburyo umurimo wabangamiwe n'ubuhumyi bwabo bw'intekerezo no kunangirwa imitima. Bakoze cyane. Urumva ko ku butumwa Minneapolis Kristo gucyanuka kwacu n'ubundi ntuvuga marayika wa gatatu nubwo dukwiriye kwamamaza tubwira abantu n'ubindi byose bushamikiyeho, tukaba intumwa nziza, natwe tukaba twiteguye guhamagarira abantu gusanganira Imana cyane. Ko muri iki gihe Imana izana ubutumwa ikabuhereza abakwiriye kubujyana, ariko barangiza hano bigaragara ko habayeho kubuzitira bitewe no no kugira ubuhumyi. Hano barezwa ubuhumyi. Rero niyo mpamvu hano natwe dukwiriye gukora ibintu dutinya, duhinda umushyitsi, twita cyane ko Imana umucyo duhaye dukwiriye kuwujyana tukawugeza ku bandi. Rega burya niba tuwutwaye tukawugeza ku bandi, kuko iyi ngingo iratubwira ngo mwitegure guhamagara. Niba twarahamagawe rero natwe tugomba kwitegura guhamagara abandi, cyangwa se ariko tuzitegura guhamagara abandi kubera ko natwe twumvise irarika ry'ubutumwa Imana yadutumyeho. Ibi rero nibyo mpamvu bikwiriye kuba ingenzi kuri twe kwita ku muburo twahawe, kugira ngo nituwitaho tubone uko tunawurarikira abandi. Urakoze cyane. Dukwiye kwitegura guhamagara natwe, kandi tukaba abanyambino kuba intumwa z'Imana, kandi umuntu wese muri twe kubigiramo ubushake Imana izamwongerera imbaraga inamushoboze mu izina rya Yesu. Yego, urakoze cyane. Umuhamagaro uheruka, iki cyigisho turagishoje, ariko burya ntabwo kivuye kuri cano, ahubwo kizakomeza. Dushobora gusubira inyuma tukumva ingingo uko twagiye tuziga. Dushobora kuba dufite aka gatabo tukakiga kitwa iby'ingenzi bigize ubuhanuzi n'ibyigisho bya Bibiliya. Rero mu kuri dushobora kwiga kiriya gitabo cyanditse na Uriya Smith, kiriya gitabo cy'ubusobanuro bwa Daniel n'ibyahishuwe. Hano mu ijambo ry'ibanze barakiturangiye ko nitukiga bizadufasha gusobanukirwa n'ubu buhanuzi. Dushobora kwiga igitabo cy'intambara ikomeye. Nshuti nimureke turambika hasi ibyo turimo. Ntabwo tuvuze ngo twe kujya gukora kuko byo byaba ari ikindi. Nidukore ariko dushyire ubugingo bw'ahazaza imbere, cyane cyane ku bigendanye no guha agaciro ibyanditswe byera no kubyiga, ariko atari ukubyiga gusa, ahubwo no kugerageza gushyira mu bikorwa ibyo twiga. Imana rero ibaho umugisha kandi ibafashe, ibahire cyane cyane. Reka dushimire mwene data Aimable yaradufashije kandi azanakomeza no kudufasha. Nabashimire namwe mwese uko tubana. Uwiteka abahe umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Amen.